Nyiringanzo ni umwanya mwiza wo kuvuga amateka yimbitse y'abahanzi bo hambere, dusigasira ibyo basize kugira ngo bitazimira. Yemwe mwe mubitse ubwenge nimuhaguruke mumurike inzira iboneye. Abahanzi bo hambere nibubahwe, bahabwa agaciro. Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka. Wejya utwibutsa kw'Imana ikiza tuyifashije, icyababwira mugikore, ngiryo ikwiye mawuri ducengeze. Urabawe mubyeyi Bikira Mariya twarazwe, tugume hafi umunsi n'ijoro, tugira intore za nyir'ijuru, duharanire iteka amahoro nk'uko nawe yadusabira. Aha, nabibasezeranije mbabwira ko uyu munsi Nyiringanzo uyu munsi ari Padiri Nyombayire. Allo? Muraho Padi? Muraho neza. Muraho. Muraho cyane. Turi kubumva neza rwose Padiri. Yezu akuzwe. Iteka ryose Padi. Ubwo mpisemera nk'umuntu uri muri penitence kubera ndi kuvugisha Padiri. Iye habaho n'andi masakaramentu ariko n'ibindi biganiro si penitence gusa. Oya umuntu ahita yumva agiye kubanza kwitwararikamo ukuntu ntibikaburerega burya dutwaye Imana ariko nawe urayitwaye. Yego. Twishimiye rero kuba turi kumwe nawe uyu munsi Padiri. Nanjye nishimiye ubutumire mwampaye, noneho n'ubutumwa niriwemo bukaba bumbashishije kuboneka kw'isa twavuganye. Imana ishimwe rero ko tubonanye nk'uko nabyifuje igihe kirekire, none birabaye. Yego. Uyu munsi iyi ni Kate Radio, ikiganiro cyo bakita Nyiringanzo. Yego. Ni ikiganiro kivuga ku mateka y'abahanzi bo hambere mu kubaha icyubahiro, baba bariho batariho. Ni byiza ko dufata umwanya tugaha icyubahiro abantu batangiye ubuhanzi bufite umuco, bufite byinshi twigiyemo. Ko mwanshyize mu rwego runsumbara. We ntabwo rugusumba ahubwo naho ngaho rero tumaze gukora ibiganiro ku bahanzi benshi batandukanye, yaba bariho n'abatariho. Twagiye tugira umwanya nk'uyu nguyu tukababona bamwe abahari, hari abatakiriho, twagiye twifashisha imiryango yabo, ariko ni umugisha mwebwe kuba tubafite Padiri. Murakoze. Nubwo navuze nkavuga ko ari wowe, ariko aba ari byiza ko abantu hari igihe bagira ngo wenda ndabeshya. Ndagira ngo rwose mu byivugire, mwibwira abateze amatwi Kate Radio. Abateze amatwi radio Kate Radio, ndabaramukije. Ndi Padiri Nyombayire Faustini, ndi aho mbarizwa Ibyumba. Mu busanzwe mukora iki Padi, uretse n'umurimo wo kwiha Imana? Ubundi nyine Padiri ntacyo akora. Padiri munyihanganire, hambere hari mukuru wanjye simuzi numva muvuga, yitwa Padiri Bigumira Abagabo, yabaye na hano Ibyumba. Ngo hari umuntu wamubajije ati ukora he Padiri? Undi ati sinkora, ndicaye mu ntebe ya Musa ikaduha. Ubwo rero kuvuga ngo Padiri ukamubaza ngo akora iki, simbizi. Gusa ubutumwa buranyuranye bwinshi. Ubwibanze buriya nta nubwo ari ukwigisha, nta nubwo ari iki. Ubwibanze ni ugusabanira Imana,
kubana na Yezu Kristo wantoye nkarushaho kubuwe kumukunda noneho byankundira nkanamukundisha noneho hakazaho n'ubundi butumwa tugeza ku bantu imirimo inyuranye bishobora kuba n'imirimo y'amaboko buriya hari abiyeguriye Imana nakora imirimo y'amaboko buri munsi igasa ari naho ari nayo ibabeshaho ku buryo bw'umubiri ariko njye ubu ngubu ahanini ubutumwa ndimo ni mu burezi no nabyita no kwamamaza ijambo ry'Imana ari mu myiherero mu biganiro no mu zindi nyigisho mu burezi nk'uko abenshi babizi namaze imyaka myinshi muri iyi kaminuza y'ibyumba y'ikoranabuhanga n'ubugeni UTAB ndetse mu bayishinze kugitangira kugeza ejo bundi mu mpera za 2019 ariko umurimo wo kwigisha ibyo nahuguwemo kurusha ibindi nawo mumazemo imyaka myinshi n'icyo gihe ndi muri kaminuza ntibyambuzaga guhera muri 2006 nigisha mu seminari nkuru mu cyiciro cya filozofiya n'uyu munsi niriwe ntanga ikizami nyemvugo muri seminari nkuru ikabwaye ngeze ibyumba nonaha ariko nkuko nabivuze hari uko kwigisha filozofiya hano mu seminari nkuru ndetse no hirya yaho no hirya yino nkakunda kwigisha ijambo ry'Imana by'ukuri ni ukubwira abandi ibyo Roho Mutagatifu yambwiye nanjye nibwira mvuga cyane nkakunda no gutanga ibindi biganiro bijyanye n'iyobokamana n'ukwemera kwa Kiliziya Gatolika siko n'ubundi buhanga nkakora n'ubushakashatsi mu muco w'Abanyarwanda uri no mu byo nigisha no muri filozofiya si byo gusa ariko nabyo birimo reka mbe mpini aho ngaho ne kwivuga ntarahage kivuge niba gihari yewe ni byinshi bwo buriya iyo twatumiye nk'umuhanzi tuba dushaka no kumumenya kugira ngo tumenye intangiriro y'ubuhanzi bwe kuzageza igihe n'abantu bamumenyeye kuko cyane cyane nk'abatoya baba bafite byinshi bagomba no kumwigiraho Padiri Nyombayire Faustin ubundi yavukiye hehe ni mwene nde? Ndi mwene Bunama bwa Njangwe ya Rubanzangabo wa Nduru ya Rurema reka ndekeraho wenda navukiye Kageyo ubu ni mu mudugudu wa Kageyo akagari ka Nyagisozi umurenge wa Kageyo karere ka Gatsibo mu Buganza bw'Amajyaruguru. Yego ni muri Gatsibo. Ubwo mvuka hari mu mwaka ubanziriza wa nyuma w'ingoma ya Mutara wa gatatu Rudahigwa. Umwaka ubanziriza wa nyuma. Ubwo ni 58 se? Hari muri Nzeri kandi kuri ebyiri. Uyu mwaka rero Padiri wavutsemo abahanzi benshi cyane maze gukora ibiganiro ku bahanzi barenga 80 bo hambere. Benshi bavutse muri 50 sinzi ikintu cyabaye mu Rwanda kugira ngo Rwanda rugere abantu benshi bavutse muri uwo mwaka b'abahanzi ariko nkubwije ukuri ni 50 ubwo wenda ahubwo umuntu yakwibaza icyabaye ngo indi myaka ye gukomeza ityo icyabaye cyo cyari ngombwa yego wa mugani ebwo umaze kuba mukuru n'ubundi sindi muto guta umutsima yego ubwo turahita twinjira none mu byerekeranye n'amashuri niho wize aho ngaho yego amashuri abanza niho nayize iwacu Kageyo ubwo hanyuma
muri hakurikiraho yisumbuye ni mu seminari nto. Twebwe icyo gihe twigaga ubwo mu buyobozi bwa kiliziya hano iwacu hose hari diyosezi ya Byumba, ubwo twari muri diyosezi ya Ruhengeri. Twigaga rero umwaka wa mbere wa seminari hano Byumba, tukabona kujya kwiga yindi 6 ku Rwesero mu seminari ya Mutagatifu Dominico Savio. Uravuze ngo aho hose hari muri diyosezi ya Ruhengeri? Byumba itaraba diyosezi. Byumba yaremwe nka diyosezi kuko diyosezi ntibayishinga, barayirema. Yaremwe ku itariki 5 Ugushyingo muri 81. Icyo gihe nari mu seminari nkuru. Mbere aha hose hari diyosezi ya Byumba, habarirwaga muri diyosezi ya Ruhengeri. Ubwo ni ukuvuga ko diyosezi mu Rwanda zari nkeya? Icyo gihe zari zikiri nkeya kuko hari hatarabaho nyine Byumba, hatarabaho Cyangugu, hatarabaho Gikongoro. Icyo gihe ntangira nako na Kigali ubwayo yari itarabaho. Ni ukuvuga ko diyoseze zimaze kuba zagiye muri buri prefecture? Oya, ibyo ntabwo ari cyo zabyakurikije. Twajyaga tubara tukabara ama prefecture y'u Rwanda ngo yari 10, ubwo na diyoseze tugahita tubara ngo ni Mahwi. Ntabwo byo muri beshya, keretse niba mutazi kubara, kuko diyoseze z'u Rwanda ni 9 kandi muri 94 amaperefegitura yari 10 ukongeraho n'umujyi wa Kigali. Urumva rero ko atari byo, ntabwo bihuye. Mbese ubwo tudatandukiriye ntangira seminari nto, mu Rwanda hariho diyosezi ya Kabgayi, n'iya Nyundo, n'iya Ruhengeri, n'iya Butare, n'iya Kibungo. Zari izo gusa. Kigali, Byumba, Cyangugu zashinzwe ndi mu seminari, nyuma haza gushingwa n'iya Gikongoro muri 92. Yego. Ubwo rero wiga ku Rwesero imyaka ingahe? Ubwo yose hamwe yabaga ari 7, ubwo twigaga umwe Ibyumba tukiga 6 ku Rwesero, ubwo umuntu akabarangije seminari nto. Noneho nahise njya mu seminari nkuru. Mu gihe cyanjye seminari nkuru yari Nyakibanda gusa, ariho byose bibarizwa. Ubu ngubu seminari nkuru ifite ibyiciro 3. Hari umwaka wo kwitegura uri i Rutongo, hari na mugenzi wawo uri Inyumba muri diyosezi ya Butare. Noneho hakaza icyiciro cya filozofiya, ubu bigamo imyaka 3 ku buryo banasigaye barangiza bahabwa impamyabumenyi ihanitse. Noneho hakaza icyiciro icyiciro cya filozofiya kiri Kabgayi, cya teolojiya kikaba mu Nyakibanda i Huye. Mu gihe cyacu rero kugeza kuri ngewe, mbese ubwo nitwe ba nyuma batagize ahandi biga hatari mu Nyakibanda. Ubwo navuye ku Rwesero njya mu Nyakibanda, ntangira filozofiya, nkomereza yo na teolojiya, ntangiza rero mpabwa ubupadiri. Ubupadiri wabuhawe mu uhe mwaka ubwo? Ku itariki 4 Kanama umwaka wa 85. Ubu uyu mwaka nzuza 37. Uri padiri? Yego. Yewe. Ubwo nyuma yaho nta bindi wakomerejeho by'amashuri? Nyuma yaho rega nibyo nakubwiraga, iyo uri padiri si komeza bindi bihe. Ubwo cyambere ubwo uba washatse, buriya nubwo mubyitiranya, yego nko mu ku mpapuro zimwe na zimwe bandika ngo seribateri, kuko bagira ngo umuseribateri n'udafite uwo bashakanye. Ariko ubivuze uko biri, ntabwo ndi ingaragu kuko narashatse, amerekezo arazwi kandi ahamye ya burundu ndetse y'ubuziraherezo. Ubwo rero wenda nakubwira ubutumwa nagiye ngira. Ngihabwa ubupadiri, ubutumwa bwa mbere naje muri paruwasi
hano ya Byumba y'Inyarurembo niho natangiriye ubutumwa. Ubwo nari nungirije padiri mukuru, ariko hari n'indi mirimo nasabwaga mu rwego rwa diocese ndetse no mu rwego rw'igihugu rwa kiliziya yose mu gihugu, kuko nibuka ko nari nko mu itsinda ry'abatanga ibiganiro bya Kiliziya Gatolika kuri Radio Rwanda, icyo gihe niyo yari iriho gusa. Noneho nkaba no muri mwitsinda ni sous commission y'inama y'abepiskopi ishinzwe kunoza ibya liturujia n'indirimbo ntagatifu. Ubwo butumwa nabumazemo imyaka 3. Nyuma nimukira ku Rwesero mu seminari kuba umurezi. Ndi umurezi, hari n'amasomo ntanga. Noneho mpamara imyaka 2 isagaho gake. Noneho mba muri paruwasi yitwa Muyanza, ariko nitegura yego hasi rwose Buyoga, munsi y'Ibuyoga urahabona nuko ubwo niteguraga noneho kujya bundi bakunze kuvuga ngo umuntu agiye kwiga nkaho hari ubapadiri atarize, ariko hari igihe bakohereza kugira ngo ugire ibyo ujya kuzoberamo kurushaho, kugira ngo wunguke urumuri uzungura abandi. Ubwo rero nibwo nagiye i Roma muri rimwe muri za kaminuza bita za Papa, Université Pontificale Daniel, kuzobera muri filosofia. Ubwo nagize vuba icyiciro cy'impamyabumenyi ihanitse, menya bwo narakoze ikizami gusa, ubundi njya mu cyiciro cy'impamyabumenyi ihanitse cyane bita masters. Noneho n'icyiciro cy'impamyabumenyi y'ikirenga PhD cyangwa doctorat. Ubwo kuri titre zawe bavuga Dogiteri Padiri Nyombayire Faustin? Ubwo unciye mu ijambo hari ibyo ntari nakavuze, icyo wabishakiye ntabwo ari kumbivugira kugira ngo babimenye. Uya nibyo kumara abantu amatsiko gusa. Ubwo rero ndangije i Roma, maze kubona impamyabumenyi y'ikirenga muri filosofia, nagiye mu butumwa muri paruwasi yo mu gihugu cy'Ubusuwisi, ariko kugenderana n'abantu twari tuzanye muri kaminuza yaho hitwa Fribourg, bituma ntangira n'ikindi cyiciro abenshi ntibakimenyereye, nanjye icyo gihe sinari nakamenya ariko kibaho. Ni icyiciro cya gaheraheza. Ubwo ntabwo sinakirangirije kuko mu Busuwisi nahamaze umwaka umwe, mpita njya mu butumwa mu gihugu cy'Ubudage, ho naje kuhamara imyaka 9 ndi padiri mukuru, ariko mbanza kusa n'icyo kivi cy'icyiciro cya gaheraheza muri filosofia. Gaheraheza ngo niyo bita ngo iki mu ndimi z'amahanga? Buriya hari nk'abantu dukunze bitwa professeur, ngo bakumva ngo ni professeur titulaire cyangwa full professor. Buriya full professor barukubiri. Hari kubera ko yatangiye kwigisha afite impamyabumenyi y'ikirenga. Noneho uko agenda agaragaza akora ubushakashatsi, amurika imyandiko cyangwa inyandiko za gihanga, akagenda azamurwa mu byiciro. Nyuma y'imyaka akenshi bitari munsi y'10 akazagirwa professeur titulaire cyangwa full professor. Abenshi tumenyereye niko bigenda, ariko mu gihugu cy'Ubudage ariko n'ibindi bihugu cyane cyane mu Budage banga ko umuntu azagera kuri iyo ntera agiye kujya mu kiruhuko cy'izabukuru. Uwo babonana rero amatwara ashoboye kandi ashobotse, hakiri kare bamunyuza mu nzira yo gutangira gutyaza ubushakashatsi, noneho akazandika n'ikindi gitabo biriya twita thèse, noneho cyo kuba professeur.
ubwo rero nicyo nkayo nakwita gaheraheza kuko nta yindi iri hejuru. Bene abo banditse icyo gitabo kindi kitari ya thèse de doctorat, buriya nibo ubundi basinya iyo yatsinze neza akabona n'inyandiko mvano y'iyo mpamyabumenyi ye, niwe usinya ngo professeur docteur. Hano basigaye benshi babyigana, uzamuwe mu ntera kubera bwa buryo navuze mbere, bose ubu kubera urwiganwa ari rwabo babonye batazi uko byagenze, bose ngo professeur docteur. Undi professeur docteur cyangwa professeur doctor nuwo byagenze bityo. Ubu professeur atari ukugenda azamurwa mu ntera uko umwaka utashye nuko ibihe by'icuma, ahubwo yarabikoreye ukwabyo, akagira n'inyandiko igamije icyo ngicyo, akabibarizwa akabitsindira. Ubwo rero reka tugaruke wenda muri muzika no mu busaseridoti, ariko ngira ngo ayo makuru biba bikwiye ko abantu bayamenya. Njya nsigaye mbona benshi bandika ngo professeur docteur ukumirwa. Nkumirwa amugani. Yewe data we, naho binyura hose ngo bigereyo. Ubwo mayira nabiri yo kugera kuba professor, ariko noneho inyito ya professor doctor ikaba yihariwe nabo byagenze uko nguko nari mvuze. Murakoze. Reka twigarukire mu muziki. Nibyo bigize. Mbere yuko twinjira mu muziki, ndagira ngo nshuranga imwe mu ndirimbo zawe, turafata nk'akanya tuyumve. Yego. Tubone kwinjiramo. Hari indirimbo yitwa Mwamikazi w'isi n'ijuru, ndagira ngo ariyo duheraho, nubwo hari iyo twahereyeho. Noneho ubwo nigeze kumva ariko mwashyizemo impamvu irumvikana. Nuko ubwo tuwenda turabiganiraho. Turaza kubiganiraho kugira ngo abantu bongere bagire icyo basobanukirwa. Nibyo byiza. Yego. Ubwo turongeye tuguhamagare mu kanya rwose Padiri. Murakoze, turi kumwe. Yego. Arakoze cyane Padiri. Ubwo reka twinjire noneho mu muziki, nawe tumusabe gushyiraho urushinge kugira ngo yumve ino ndirimbo. Iyi ndirimbo yitwa Mwamikazi w'isi n'ijuru. Mwamikazi w'isi n'uw'ijuru, mubyeyi w'Imana n'uwacu, tega amatwi abakwiyambaza, ujye ubarengera ubasabira, unzirikane Imana. Iyi ndirimbo Padi, ko tusanzwe tuyizi? Mutayimenya serega. Nayihimbye nkiga ku Rwesero, rumva nkifite imyaka 10 niyo muri 78. Iyi ni kera cyane. Nayihimbye nari mfite imyaka 19 ntaruzuza 20. Nari mu mwaka ubanzirizo wa nyuma wo kurangiza seminari nto. Ese umuziki wawe watangiye gute, wenda mbere yuko tugera ku ino ndirimbo? Mbere yaho hari ubuhanzi bwatangiye gute kugira ngo noneho ugeraho wakumva kwandikira indirimbo? Yewe umbajije ikibazo ntamenya kugusubiza, nanjye sinzi uko bwatangiye. Icyo nzi nuko iwacu mu rugo ho twarataramaga bisanzwe bya Kinyarwanda, ariko nta kidasanzwe. Gusa nkakunda guhamiriza no kwivuga, nkabimamo intyoza rwose, nkamenya amazina y'inka nyiri umwana kandi ntaratangira n'ishuri, kandi ibyo nari nzi icyo gihe ntugire ngo narabyibagiwe. Noneho rero niga mu mashuri abanza. Padi gatoya, ku buryo waba wibuka amazina y'inka y'icyo gihe n'igihe umaze utabikora? Ubundi mu buzima ibyo namenye kugira ngo mbyibagirwe keretse hari ubimbazemo simbizi. Nje mvuga ko ubundi nibagirwa bangiriye nabi gusa, ariko ubundi ntacyo nibagirwa. Wari ugeze mu myaka? Niga mu mashuri abanza, nakundaga kuririmba, nubwo urabona natekereje ukuntu nkora ikizami bwa mbere igihembwe cya mbere mu kuririmba niho nabonye amanota mabi, ariko hari habaye impanuka yari yambayeho.
noneho nakundaga kuririmba noneho igihe kiragera ninjye wavuzaga ingoma turi ku kasisi kuko no kuvuza ingoma ndabizi ariko ibi byo ku ingoma z'umutagara na 10 na zingahe nazivuza ariko icyo gihe ubwo navuzaga iyo ku ishuri noneho ikindi nakumva nk'ijwi ry'indirimbo nkaba nakwigana nkahimbiraho nk'ibindi bitero cyangwa nk'ibirori biciriritse byo mu ishuri nkaba nahera ku ndirimbo isanzwe izwi nkashyiraho ayandi magambo ibyo byaje ngiri mu mashuri abanza noneho ntangiye seminari kwiga mu mwaka wa mbere hano ibyumba bwo ni nanjye waririmbishaga twimukiye ku Rwesero ubwo dutangira no kwiga amanota y'indirimbo nubwo tutayigishijwe cyane ariko hari umuhungu twiganaga twateranye umwete dusa n'abiyigisha ibi byo kwandika gusoma amanota no kuyandika ku buryo tugirigeze mu mwaka wa 2 urangira cyangwa 3 bahise dushyirwa mu baririmbisha abandi kandi urumva ni ku Rwesero hari n'abakuru cyane baturuta barangiza twe tukiri muri iyo myaka yo hasi noneho muri iyo myaka nibwo natangiye nari natangiye kwiga gitari byo nyigera ku Rwesero na gitari urayizi bundi nicyo nyuma y'umuduri wo nabumenye nyiri umwana umuduri nicyo gicurangisho namenye bwa mbere n'ubu hano ndawugira ukubitaho padi yego noneho ni na gitari rero nibuka ko ubwo indirimbo ya mbere nahimbye mu bitaramo ariko biriya byo ku ishuri nari mfite imyaka 17 rwose njye imbere y'abantu ndacuranga na gitari ntenye kukubwira ngo waba uyibuka wenda ngo hajyaho akantu gatoya kugira ngo kuko turi mu mateka ntenye kubivuga ariko numva uranabyumvise ko mbisabye bitinye nanjye ndumva nubwo nari nirariye ngo nibuka byose iyo ndumva ntayibuka neza yari ubuzima busanzwe yari ubuzima busanzwe mu gitaramo habaye ibirori hakaba igihe nimugoroba hari abatweretse ikinamico ariko hagacamo turirimbo ubwo n'icyo gihe mfite imyaka 17 noneho rero ngira ngo ubwo ntangiye kumenyera ibyo kuririmbisha nibwo bwa mbere nagerageje guhimba indirimbo y'amajwi menshi nibuka ko sinyifite ariko yari iriya turirimba mu misa nyine mu byo twita ibisanzwe bya misa nta w'Imana icyo gihe twari tukivuga ntama ya Mungu padi kuko turi kumvwa n'abantu batandukanye wenda indirimbo bayumviseho wenda bakaba barahinduye idini cyangwa bakaba batayizi ntabwo wadufasha nk'akantu gato kugira ngo abantu bibuke iyo mvuze yaratakaye ntabwo nkiyifite nta nubwo yigeze iririmbwa ntama w'Imana iryo jwi nari amagambo yo burya asanzweho saa yacu naturuka mu binyejana bya kera numva ubwo nuko nibuka ko ariyo ndirimbo ya mbere nahimbye nashyizeho amajwi ane ndetse iri mu kidanago twita si bemol game ya si bemol ubundi ni iby'abahanga ariko menya naratangiye nisumbukuruza cyane noneho yakurikiyeho yaje kumenywa n'iriya nyine mwamikazi w'isi n'ijuru ni ya gatatu mu by'ukuri ni ya iziriya zo mu bitaramo nazivanyemo ariko mu zo nahimbye nakwita za liturujia ni ya kabiri n'ubwo iyo ya mbere itigeze iririmbwa yahise itaka ni ukuva ko hari iz'ubuzima busanzwe wahimbye utigeze usohora ziriho hari na nke cyane zasohotse navuga nk'ebyiri zizwi no mu Rwanda ariko nahaye abandi bantu akaba aribo bazitangaza zikabitirirwa ni nk'iyihe padi kugira ngo erega nibyo turi mu mateka padi navuga ko nk'iriya ku gasozi keza ka Rusororo nayigizeho uruhare yewe Rusororo se waruhazi ni umuntu wari inshuti yanjye ansaba twari twahuriye mu ngando y'abasavera abona ncuranga gitari yari umunyakigali ndanga kuvuga amazina ni inshuti yanjye ariko none haza kunsura ku Rwesero ati
nabonye uzi gucuranga gitari ukamenya n'ikinyarwanda, ndagira ngo mfashe guhimbira fiance wanjye akaririmba, nuko ndamufasha rero. Yabaga muri orchestre Sora? Yego, ubwo bindi wabimenya. ubwo se ariko padi ni byiza ko tujya tubimenya kuko kino kiganiro n'ubundi kigenda kibigarura ibyo bintu. Ni ukuvuga ngo nayigizeho uruhare, sinavuga ko ari njye wayihimbye, ariko urumva mwihimbwa ryayo nayigizeho uruhare, ndumva yarasohotse muri ngira ngo 77. Muri orchestre Sora harimo abitwaga ba Wizeye John, habamo nka Wizeye Jean niwe wari inshuti yawe n'abangarambe, ni benshi, reka tuhiniraho ndumva reka turi padi kumva ibi bintu ndikumva ari bitabaho. Noneho rero nakubwiye ko iyo mwamikazi w'isi n'ijuru nayimbye muri 78 ku itariki 15 z'ukwa kane, byo ndacyabyibuka. Uranibuka n'umunsi n'itariki? Hari kuwa gatandatu nimugoroba, ariko tariki 15 z'ukwa kane. Buriya nuko muri Kiliziya Gatolika ku cyumweru cya kane mu byumweru bya Pasika aba ari umunsi we w'amasengesho yo gusaba itorwa ry'abiyegurira Imana mu busaseridoti no mu zindi nzira zo kwiyegurira Imana. Icyo gihe rero twari mu gitaramo, buri buke hakaba icyo cyumweru. Nibuka ko ubwo bwanakeye naraye nyihimbye, tugakora urugendo rero, nibwo nageze ahantu hitwa Iririma, kuko ubwo nakinaga no mu ikipe ya basket y'ishuri ya seminari, dukina mu cyiciro cya mbere icyo gihe. Ubwo uri ku Rwesero niho wigaga? Niho nigaga. Iriya ndirimbo rero mu by'ukuri niyo mvuga ko nayihimbye, nibyo kuko atari undi wayihimbye, ariko numva amagambo yaraturutse ahansumba. Numva umubyeyi Bikira Mariya ari nkawe wayihimbye, kuko niyo yonyine mu ndirimbo zose nahimbye, kandi ubu ziri mu ijana. Niyo yonyine naririmbye ntabanje kuyandika ngo ntondeke amanota nshyireho amagambo, igitero cya mbere cya kabiri. Iyo turi muri icyo gitaramo cy'isengesho, nafashe gitari ndacuranga indirimbo ndayirangiza kuri iyi meze n'amagambo yose. Mu gitaramo ku Rwesero. Ubwo rero amanota nayanditse nyuma, amagambo nayanditse nyuma, ariko kuko yari yaje nyazi mu mutwe na n'ubu ntari nyisoba uko ameze kuriya. Hari nantangaza kuko mu myaka nari mfite haravuze aho amahame ya Kiliziya bugitse ku buryo umuntu atapfa kubibona. Niyo mpamvu numva naragize ubundi buvunyi, ariko niyo ndirimbo yanjye ya mbere yaje gukurikirwa n'indi muri uko kwezi, nayo iririmbwa mu Kiliziya, nayo yo muri 78 yitwa Tuje Twese Nyagasani. Mu gitabo cyanjye cyasohotse muri 2018 cyitwa Abantu Mwese Nimuhimbarwe. Izo zose zirimo, ngira ngo harimo indirimbo zirenze 60. Iyo ya kabiri hariyo watwohereje muri izi ngizi ntabwo irimo? Oya, ntabwo, nta hantu nyifite ifashe mu majwi. Noneho mwamikazi w'isi n'ijuru, iyi ngiyi watwohereje ni ya ryari? Iyi mumaze no kunyuza kuri radio. Mbese nkuko mubizi, nkimara kuyihimba, yego, muri 78 haciye umwaka umwe njya mu seminari nkuru, haciye kandi kanya gato hatangira amabonekerwa y'Ikibeho. Ari umupadiri wanyigisha ku Rwesero rero wagize atya, yari yarayifashe kuri kasete. Hari ababikira yayoboye mu mwiherero arayibigisha. Umwe muri bo nawe ayigisha abana b'Ikibeho, niho yari afite ubutumwa mu ishuri ry'Ikibeho. Noneho amabonekerwa atangira, abo bana bamwe muri bo bamaze kuyiga.
bayiririmbye bwa mbere bivugwa ko umubyeyi Bikira Mariya yabasabye kuzajya bayimuririmbira kenshi, kandi aho tuvuga ngo tumufashe gukiza isi bakahasubiramo. Noneho nkeka ko orukestre Nyampinga yibwiye ko yitoraguriye indirimbo Ikibeho, mbese imenyekana bwa mbere yamenyekanye kubera amabonekerwa y'Ikibeho. Ni ukuvuga ko orukestre Nyampinga wowe ntawo uhuriye nayo? Ntaho mpuriye nayo, ahubwo barayifashe barayiririmba, naringiye kuvuga ngo baranayikwanjika uko babyumva. Ariko kubera ko abantu ariyo bamenyereye, hari n'abambwiye bacyumviye yanjye bati twikundira ya Nyampinga, ntisinabarenganya. Akenshi muri kamere muntu dukunda ibyo tumenyereye. Ariko Nyampinga rwose ntacyo twavuganye, nagiye kumva numva bari basohoye kasete yabo, ngira ngo yari iya kabiri. Noneho mu ndirimbo zisanzwe bagumnikamo n'iyo ngiyo, byatumye n'iyo kasete yabo igurwa cyane, ariko ubwo bwari ubwa mbere indirimbo y'Imana ivuga yisengesha igiye kuri kasete igacuruzwa. Ubwo ndetse igihe cyarageze mbabaza n'ibyo ari byo, tujya impaka, ntabwo twagiye mu nkiko ariko dufite ubwo twabikemuye. Wabibajije nde muri bariya bo muri orchestre? Wari umutware wabo yari Boni Ntage, nta wirusha intege Boniface. Twaravuganye, mfashijwe n'uwari umuyobozi wacu mu seminari nkuru, tureba uko tubigenza, turumvikana, ntitwajya mu mukururano. Ariko ni ukuvuga ngo bari bayiririmbye, ntacyo twavuganye na gito. Ntabwo ubwo byakurakaje Padi? Oya, buriya kurakara no kubabara si kimwe. Byarambabaje, ntabwo byarakaje. Byarambabaje. Icya mbere nuko babaye nk'abayiyitirira. N'ubu ngubu cyo kora, iyo umuntu agize atya indirimbo yanjye akayiyitirira ntibyabura kumbabaza. Hari nk'ugira atya bagasohora CD cyangwa iki, hari indirimbo 10 ntashyireho na rimwe yahimbwe na naka, nkabonamo n'izanjye akicururiza nanjye, ahubwo kugira ngo nyitunye nkagomba kuyigura. Hari aho byabaye, ariko simba ngaha n'abantu b'inshuti zanjye n'ubundi, ariko hari ibyo abantu bagenda basubiza mu buryo. Yego. Icyo gihe rero byarambabaje, kuko babonaga basa bayiyitirira mu by'ukuri, ntabwo bigeze bandikaho aho bayivanye. Niyo bapfa kuvuga bati twayikuye Ikibeho, byo nari kumva ntacyo bitwaye. Ariko aho yabaye nk'aho ari iyabo, byongeye bakayicuruza, bakayora amafaranga, bakabika cyangwa bakarya. Ibyo rero byarambabaje. Gusa nyine nk'uko nari mbivuze, twaravuganye tubiha amerekezo atari mu mukururano. Yego, urabireka, urabyihorera? Ndabyihorera. Icyambabaje kandi ikindi nuko noneho banayiririmba kuko ntayihimbye. Ni nk'iki bishemo, ni nk'iki bakuyemo? Amanota ubwayo ntabwo ariyo. Urugero nk'ibavuze ngo mwamikazi w'isi n'uw'ijuru, sibyo. Ni mwamikazi w'isi n'uw'ijuru, amanota atariyo. Ibyo noneho hari n'ahandi bagiye bashyiramo uturingushyo tutajyanye n'isengesho, ngira ngo murabyumva, tw'abasore, amafiyeri y'abasore, wa mugani wa mucuranzi wundi. Noneho no kubahiriza amateka rero bahise bavuga ngo Fatima ni Kibeho, kandi icyo gihe Kibeho yari itaremerwa na Kiliziya. Ntabwo ibyo nabivuze, urumva, ntabwo Fatima. Ubwo ushatse kuvuga iki? Nuko Fatima natangaga ingero z'aho Bikira Mariya yabonekeye, akatwereka ko umwisunze amugeza ku Mana, akamuvuganira kandi akanamurira, kuko ni umubyeyi wacu duhetse tunganira Imana. Natangaga ingero z'ahantu hazwi cyane yabonekeye. Noneho iyo mvuze Fatima n'Irurudebo bakavuga Fatima na Kibeho, kandi icyo gihe Kibeho itari iri mu rutonde rw'ahantu hemewe na Kiliziya. Urumva ko babaga bamvugishije ibyo ntavuze.
reka amakosa arimo, udukosa ni twinshi nubwo tutagaragara cyane, ariko ntacyo bitwaye hagati aho. Kubera n'ibyuma baba bicuranzemo ku muntu utarigize wenda yumva ni ya mbere, hari adahita bimenya. Yego. Wigize kutubwira ko hari izindi ndirimbo wagiye utanga no mu buzima busanzwe zikaba zarabaye n'indirimbo z'abandi bahanzi. Wari watubwiye imwe ariko ntacyo bitwaye, wanatubwira n'indi. Nabyo ni ibintu tuba dukwiye kwishimira pe, ni ukuri. Ndiyo nzabanza mvugane, ntabwo nari nzi ko icyo kibazo kiri buze, ariko nzabikubwira rwose vuba. Ndabanza mvugane n'uwayitangaje. Oya, icyo gihe umuntu erega kurya inshuti si byiza. Aracyariho, arahari kandi nta n'inshuti. Nzabanza mvugane nawe bundi mbibatangarize. Ariko noneho hari izindi nubwo none hatari muri ubu buryo bw'imicurangire ya kizungu, hari izindi z'amajwi menshi meza z'iminsi mikuru zitari izo mu kiliziya, zitari utavuga ko ari iz'Imana cyane cyane. Ni nk'indirimbo nigeze gutura umuntu wari umurezi wanjye, yari yagize yubile y'imyaka 25 yari amaze mu butumwa. Ni indirimbo nise Ushoje 5-5, niyo muri 84 ngira ngo. Icyo gihe nari nshigaje umwaka umwe ngo mpabwe ubupadiri njyewe. Icyantangaje nuko nanjye haciye imyaka ubwo 26 bayindirimbiye nkumva itoto ntaho ryagiye, ari itoto ari icyanga. Ariko ikindi cy'iyo ndirimbo yitwa Ushoje 5-5 ni amagambo nakoreshejemo nza kumva no mu nzego nkuru z'igihugu cyacu barayahisemo ngo bayashyire mu byiciro by'intwari. Iyo ndirimbo nayihimbye muri 84. Uwo hari aho namubwiraga nti dore imyaka uduhumbagiza yuje urugwiro, uri ingenzi, uri imanzi, uri inkunzi y'igikwiye. Kugira ngo mu byiciro by'intwari hariho ingenzi n'imanzi. Ni ibintu n'amagambo nakoresheje muri iyo ndirimbo muri 84. Ibyo byiciro bije vuba. Nishimiye rero ko n'inganzo mu mivugire yifashishwa kandi mu nzego zubahitse. Hari indi ndirimbo twe dushyizemo akanya nibura twongera twimvira indirimbo kugira ngo dukomeze ikiganiro cyacu, ariko n'abantu bumva n'indirimbo zabo. Nibyo wagira iyo ushyiramo niba hari izo ufite. Reka nze rwose, hari iyo wanyohereje nyuma. Iyo wanyohereje nyuma yitwa ngo iki? Ni Subtum Presidium. Bivuga iki padiri? Kiratini ngo twisunze ubuvunyi bwawe. Mu Kinyarwanda ni isengesho rivugwa ngo mubyeyi mutagatifu Imana turaguhungiraho ngo uturengere. Ariko amagambo y'Ikilatini ni amagambo yo mu kinyejana cya gatatu. Niyo rero nafashe ayo magambo y'Ikilatini yashyira muri muzika y'amajwane kandi yaba inashimishije. Hari abandi bantu bagiye uvuga ko iriya ndirimbo yisubiye muri kumwe na The Five Bright Singers. Iriya mwamikazi w'isi n'ijuru ni bande? The Five Bright Singers ni itsinda y'abacuranzi barimo n'abahanzi baho ngaho i Kigali. Barimo nka Marius Alain, harimo witwa Denis, harimo Fabrice, hari Kamanzi, hari Viviane, singira abo nibagirwa ariko ndumva arabo. Yewe ubwabyo tunayiririmbana iriya mwamikazi w'isi n'ijuru ejo bundi muri 2020 ndibo babinsabye bati ntitwagira
iya ndirimbo yawe abantu baririmbye uko itari ntitwayiririmba ndabibemberera noneho murayiririmbana duko nari ndimo kuberekera batari ko kugifite ijwi waretse tukaririmbana turaririmbana nyuma yaho rero ni nabo bamfashije gutunganya iriya turabawe mubyeyi nari nkimara guhimba iriya yo nayihimbye muri 2020 noneho hari amajwi yafashwe ucuranga gitari amwe yajyanywe ikibeho indirimbo bakagenda bayiheraho bayiga ntabwo wigeze wongera kuyabika nyuma oya ntayo nabitse nabitse rega ni hambere kandi n'ibyuma byariho icyo gihe n'imibikire none byabaye mu mateka yacu ntabwo byari kunyorohera kuba nyafite reka tubanze ndakwemera Nyagasani yego wambwiye ko yaririmbwe n'abafaratiri ariko bo mu Nyakibanda yaririmbwe n'abafaratiri nzi ko abanyakibanda bayirimbye n'abikabwayi bakayiririmba ariko iri muzo nahimbye nkiga mu Nyakibanda yavuga cyane niyo muri 83 reka tuyumve noneho ubwo turongera tugaruke mu kanya tuguhamagare yego reka twumve indirimbo turabawe Nyagasani oya ndakwemera Nyagasani noneho turagaruka mu kanya gato cyane nayo ni indirimbo ya Padiri Nyombayire Allô? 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 Oui, allô? Padi, uzi ko twari twakubuze? Yewe telefone umenya sinzi ikibazo cyari gihari mu ariko twiyumviye indirimbo. Yewe murazumvise nanjye mbonera ariko nuko. Izi ndirimbo ko numvaga wagira ngo ntirangiye Padi. Igahita hajya rero. Wansabye indirimbo ndibeshya nkoherereza ni mu musogongero no mutumba twatangaje ubu ngubu ni album ya mbere yanjye isohotse uwo ndaronshinze rwose nibwiraga rero ko nakohereje ya indi twavuze noneho noherereza kuko byari nta byari ikintu cyari cyanditseho nibeshya ubwo ni kwibeshya guhire ntacyo bitwaye oya ntacyo bitwaye ahubwo turiyumviye ariko ziri kuri iyo album ni izo ngizo ziri kuri iyo album na album ya ryari iyi ngiyi noneho iyi rwose yasohotse kuwa gatandatu ariko ku mugaragaro n'uyu munsi ubwo ndayironshinze ku mugaragaro ku mugaragaro rwose ni umuganura n'ubwayi yewe nukuri rwose turishimye cyane nubwo wibeshya ariko ntacyo bitwaye kandi twubahiriza uburenganzira bw'umuhanzi yego ibi bihangano ubwo ninjye wowe bifite gusa nk'uko wabinyohereje ariko ntabwo nkubagana oya ntabwo nakora bya bindi bagukoze cyagiye oya ntibikongere oya ntibikongere rwose yego watubwira noneho ku buhanzi bwawe indirimbo hariya umaze gukora zingana gute ariko ntabwo rero njye ndi mu bakora indirimbo ni ukuvuga mu mbabarire ubwo nyine ni imvugo yateye buri indirimbo cyokora hari abakora indirimbo kuko noneho ugasanga indirimbo z'inkorano zibaye muri ture nka za nzoga z'inkorano
nabo ngizo nahimbye kugeza ubu ntabwo umubare nkuzi neza ariko z'Imana zifite n'uburenganzira bwo kurimbwa mu kiliziya ziri muri 80. Hakabaho n'izindi z'Imana ariko zakoreshwa ahandi. Buriya ntabwo buri ndirimbo y'Imana iririmbwa mu kiliziya, kuko iyo mu kiliziya hari n'andi mabwiriza biba bisaba. Hari indirimbo zimenyekana cyane zikubaka izina mu kiliziya, abantu bakaba batazi wenda ko ari wowe wazihimbye. Ni nk'izihe? Yewe navuga zimwe na zimwe, navuga ni wowe bugingo budashira. Hariya bayirimba gutera ni wowe bugingo budashira, iri no kuri iriya album. Yego. Noneho hariho yitwa duhindura imitima yacu, hariho yitwa ikunze kuririmbwa mu gihe cya Pasika yitwa Haleluya Kristo umwami wacu. Abenshi bazi igitero cya mbere gitangira ngo mu gitoho ndizuba rikirasa rikirasa. Iyo ndayizi rwose. Navuga nk'izo ni nyinshi rega, nyinshi. Nazini za vuba rero amugani nk'iriyo mwigize gushyiraho kare turabawe mubyeyi, nubwo ari yejo bundi muri 2020 abantu batangiye kuyimenyera no kuyikunda. Mbese nk'uko navugaga zigenewe kurimbwa mu kiliziya ziri muri za 80. Hakaza izindi z'Imana nazo ariko z'ibindi bitaramo by'amasengesho. Noneho n'izindi zisingiza ubwiza bw'ahantu abantu. Navuga nk'indirimbo yubahiriza kaminuza ya UTAB yitwa Indashyikirwa. Uko bajya bayicuranga mu birori, buriya ni njye wayihimbye. Hari n'amajwi y'ibyuma ndetse bicuranga bityo. Ni nyinshi, ndashimira Imana yabinshoboje. Ariko uretse ko wiyeguriye Imana no kuririmba indirimbo z'Imana, hari ahantu waba wenda nk'amarushanwa yabayeho ukaba wayitabira mu gihe cyawe cyo? Buriya rero kera hari umuntu wigeze kubimbaza, nari umufaratiri mpimba indirimbo nyinshi nziza, arambaza atari ko kuki utajya mu marushanwa. Buriya rero nzajya mu irushanwa naretse guhimba. Icyo cyemezo na n'ubu ndacyagikomeyeho, najya mu irushanwa ari uko naretse guhimba. Buriya guhimba kwanjye kwacu kuko si umwihariko wenda, umuntu arabwirizwa mu by'ukuri icyo bita inspiration. Mba numva hari aho bituruka. Ntabwo kujya mu irushanwa rero barakubwira ngo tuzajya mu irushanwa muririmbe wenda ibyo kwirinda cyangwa kurwanya igwingira ry'abana. Ni ukuvuga ngo ubwo bampimbiye mu by'ukuri sinjye wahimbye. Kujya kuririmba ibyo bambwiye ngo uvuge ko ngo kandi uzabona amanota nyine nuvuga neza ibi n'ibi, ubwo ntabwo ari ibyanjye. Niyo mpamvu rwose ntajya mu irushanwa niyo wangirutse. Kuva icyo gihe cyose reka da. Nta na rimwe bishoboka. Yewe nari nkomoje kuri iriya ndirimbo yubahiriza UTAB. Buriya hari umuntu wari inshuti yanjye, ari umuyobozi wa kaminuza, ubwo ari mugenzi wanjye, arambwira ati ko muhimba wazaduhimba indirimbo tukaguha 100,000 ya naye indirimbo yubahiriza. Atari kwikaboneka nko mu mezi 2. Ubu rero iyo umbwira uti wenda igihe nikigera ukumva hari indirimbo waduhimbira, naho ukumpa igihe urabyishe. None agiye kubinogonora rero ubwo ampa n'amagambo ngomba gushyiramo, n'ubu birapfuye. Ati noneho ugende uzirikane. Naragiye aho inganzo iziye numva
numva iraboneye myihera YouTube nyine ku buntu yari cyitwa IPB. Ibyo by'amafaranga ariko ngo nkaririmba ibyo bantegetse numva ari nko ni nko kwicuruza. Gukora ibitari ibyanjye nkabyita ibyanjye kugira ngo nsindire iki n'iki, numva ntabwo nabishobora. Nibwira rero ko nta nirushanwa nzigera njyamo na rimwe. Hari umuntu witwa Musabyimana Pierre arambwiye ati mumbarize niba ari we wahimbye indirimbo yitwa Twamamaza Ibitangaza. Oya, iyo ndirimbo yahimbwe na nyakwigendera Padiri icyo gihe atarabona titre ya Musenyeri ni Ngirabanyiginya Dominico. Cyokora ndi mu bayigishije mbere kuko icyo gihe nari ndi mu nkuriya abaririmbisha abafaratiri turi mu batumye imenyekana, ariko niya Ngirabanyiginya Dominico ntabwo ari yanjye. Yego. Hari abandi bapadiri mwaba mwarakoranye mu buhanzi cyane bamenyekanye nabo? Gukorana sinabyemeza, ariko hari abo twabanye, hari abanyigishije, hari n'abo narebeyeho. Navuga cyane cyane nk'uwo Musenyeri Ngirabanyiginya nari mvuze kuko we ni icyatwa. Nubwo tutabanye ariko twajyaga duhurira ahantu nkamwigiraho, arambyaye. Navuga umupadiri witwa Sentarure Edouard wanyigishije by'amanota ya muzika. Yaranahimbaga ariko yageze aho arabyihorera, buri wese agira amayira ye. Noneho navuga nabo twari kumwe mu Nyakibanda, ndi umufaratiri ngitangira, hari nyakwigendera Padiri Mudahinyuka Charles, icyo gihe yari mukuru, yari umudiyakoni, ariko twakoranye urugendo tunuzuzanya. Navuga bo muri barumuna banjye Padiri witwa Bahati Martine, nawe hari indirimbo nke ariko nziza cyane yahimbye. Hari undi nawe ukiriho wo muri diocese ya Butare witwa Nkuranyabahizi Gabriel. Nabo navuga bo twakoranye mu buryo bwa hafi. Ariko hari n'abandi nzi rero abo nagiye nigisha cyangwa ngira inama. Hariho nkawe uza amateka wenda y'indirimbo za kiliziya nyinshi. Yego. Hari indirimbo twagiye tuvuka twumva, dukura twumva. Hari nk'indirimbo nimwegera meza duhabwa umutaba. Nk'ira ndirimbo nindi wayihimbye? Unshimye aho ndibwa kuko wambarije abapadiri, ariko naringiye kukubwira n'abatari abapadiri twakoranye. Mwita umusaza kuko nanjye ndiwe bundi turangana. Nuwa hano mu Ndorwa muri paruwasi ya Bungo yitwa Karimba Inyasi. Haracyariho? Ariho, nawe yavutse muri 58. Iyo ndirimbo none hakagira akarusho, afite umuhungu we w'umupadiri witwa Ukurikiye Imfura Walter, nawe w'umuhanzi. Wahimbye nk'indirimbo abantu bakunda cyane muri iki gihe. Uko impara yahagira ishaka amazi afutse, ubundi tangira Yezu Kristo ni wowe mugati umara inzara n'inyota. Urumva rero aho ni abo bantu tuzajya tubabona, ariko tuvuga amateka yabo padi, muzajya mutwemera muduhe nimero zabo kuko rwose ako kanya ntatindiganyije rwose ubinkore rwose. Yego. Noneho hari indi ndirimbo bajyaga barimba cyane, kuzwa iteka Yezu mwiza. Yego. Yahimbwe na Padiri Hitimana Yosefu, nawe yari uwo muri diocese yitabye Imana muri 94. Niwe wayihimbye, ni nawe wahimbye Nyagasa numwe kugira ubwirizo. Yego. Ubwo tumubuze amateka twayabaza ndi kuko abantu nk'aba ntibakibagirane kandi barakoze. Nkayo wayambaza. Yego.
hariho n'indi ndirimbo ngo yabaga ari ya Kiliziya Gatolika yavuga ngo nemera Imana imwe da ushobora byose. Iyo ni yahimbwe na Padiri Mudashimwa Gaspard. Mudashimwa Gaspard nawe ntabwo akiriho byari byo byose. Akiriho menya ni ubundi yaba upadiri muri 53. Ya urumva nawe yacyokora yagiye ko nguko muri 94. Iyo ndirimbo yahimbye muri 88. Nibuka ko ari nanjye yari yasabye kuyimwandikira mu manota yaratangiye kujya agira intoki zitamworohera. Ego rero nicyo warumbajije naho hari umupadiri nanone ujya uvugwa cyane witwa Byusa. Ntabwo nge nigeze mubona imbona nkubone muzi muri muzika gusa. Ni mukuru cyane. Ariko rero ari mu b'ingenzi batangiye bahaye indi mbaduko muzika nyarwanda yo mu Kiliziya. N'ahandi hari n'izo yagiye ahimba zindi. Hari nk'iriya bakunze kuririmba bagaruye ubu mu bitaramo yahimbiye Paruwasi Muhororo. Nayo ni ya Byusa. Nta nubwo uzi wenda inkomoko ye ku buryo wenda umuntu ashatse kuvuga nk'amateka ya Byusa yabona. Nakurangira uwo yigishije ukiriho kandi w'umuhanga mu mateka ni umusaza witwa Profeseri Mbonimana Gamaliel. Nawe ni umunyamuziki niyo yaje. Uvuze Profeseri Mbonimana Gamaliel. Yari umunyamuziki nawe? Ni umunyamuziki na n'ubu. Arahari. Noneho rero kuko we yigishijwe na Byusa abo nanjye nabankuriye n'ubu n'ejo bundi twaravuganaga hari ibyo tujya inama. Kiruhuko nyine kizabukuru yigishije amateka igihe kirekire muri kaminuza. Ariko Byusa yaramwigishije asa n'umuyobora muri muzika. Yabivuga abivuye muzingo. Reka tuvuge kuri alubumu yawe noneho n'icyo uteganya mu muziki kugira ngo iminota itaducika tutagize icyo tuvuga ku muziki wawe. Icyo nteganya mu by'ukuri nge navuga ko ntacyo nteganya. Buriya iyi alubumu izaboneka gute, bizagenda gute n'ubwoko? Alubumu yo ubu yasohotse. Iraboneka. Yitwa ngo iki? Yitwa Ni wowe bugingo budashira. Ikabaho indirimbo zingahe? Iriho indirimbo 10. Kandi izo zose usibye ebyiri izindi zose zisanzwe ziririmbwa mu Kiliziya. Icyo nakoze nuko nazirimbanye na kora Saint Paul yo ku Kicukiro. Dufata umwanya kugira ngo ziririmbwe uko zikwiye kuririmbwa. Nkuko nari mbivuze 8 muri izo 10 benshi basanzwe bazizi wenda batazi wazihimbye. Zimwe wenda zinaririmbwa uko ku buryo bunyuranye nuko nazihimbye. Noneho hariho izindi ebyiri mpimbye vuba nkiriya nari nibwiye ko ariyo nguhaye Ikilatini. Nindi nakuye mu rundi rurimi nkayishyira mu Kinyarwanda ariko tukayinogereza n'amajwi. Ubwo mbese icyo ngamije ahanini ni ukugira ngo abantu bumva izo ndirimbo zagiye zibafasha gusenga noneho ziririmbitse mu buryo navuga ko bujya kumera neza nk'uko uwazihimbye yashakaga ko ziririmbwa. Noneho ni no mu buryo bunyuza amatwi. Ikindi indirimbo duhimba ahanini aba ari ubutumwa kugira ngo nyine zifashe abantu gusenga, gusingiza Imana. Mbese icyo tugamije ni ikuzo ry'Imana n'umukiro w'abantu nk'uko nigeze kubivuga mu karabiko kera ngo
Imana ikuzwe na muntu akizwe. Ni icyo mbangamije iyo mbimba bene izi ndirimbo. Imana ikuzwe muntu akizwe. Ubwo ntabwo uteganya kuba alubumu yajya hanze abantu ngo bayigure? Oya, yasohotse iragurwa. Kugurwa rero nabwo si ukugira ngo nunguke, ni ukugira ngo ibyo iyo album iba yaransabye kugira ngo igeraho imurikwa biba ari byinshi, kugira ngo nibura hagira ibyo nk'amazi naguriye abaririmbyi, nzagure nayo kubashimira, ariko hagira icyena mbese dusa naho dutabye nubwo nta rwunguko rurimo. Album rero iraboneka muri librairie Caritas aho i Kigali, ku librairie ya Sainte Famille n'iya Saint Michel, kuri Paroisse Kicukiro, na hano Ibyumba, kandi nuwa gusaba inomero yanjye wayimuha akambaza. Yego. Waba afite ikindi yambaza cyangwa nyamangisha no ku buzima bwa roho, ndahari rwose, ntabwo inomero ariyo guhisha. Album rero ubwo iragaragaye, mukomeze mwenyegeza abantu bamenye ko ihari, kugira ngo Imana ikuzwe muntu akizwe. Yego. Batwongejeho iminota mike, sinzi niba wenda twakumvaho nk'indirimbo imwe muzo wari waduhaye. Zimwe wari waduhaye zindi, noneho tuze dusoza ikiganiro cyacu. Hariho n'ikindi rwose wumva dukwiye kumenya. Kambe niyegeranya noneho ubwo niwongera nshyiraho iyi ngiyi yitwa Subtum nke, haje babisoma gutera. Subtum Presidium yishyireho. Bivuga iki Padi? Ngo twisunze ubuvunyi bwawe, sous l'abri de ta miséricorde. Okay, reka noneho tuyumve Padi. Reka twumve indirimbo na Padiri yatwohereje, noneho tugaruke dusoza ikiganiro cyacu. Yakoze cyane kandi Padiri kuba yitanze agafata uyu mwanya kugira ngo tuganire muri Nyiringanzo kuri uyu munsi. Reka twumve indirimbo, sinzi niba hano biratwemera ko ivuga, ariko Padiri. Karame. Indirimbo twayumvise nubwo ari Kilatini tutakiza, ariko indirimbo ifite amajwi aryoshye, wagira ngo ni mu marembo y'ijuru umuntu ari. Yego. Wa muhanzi mukuru wacu ati dushinjagiranishe ejo no kwirembo ry'ijuru. Yego. Uwo ni inkuru nziza wabiririmbye. Inkuru nziza. Yego. Padi, ujya ukunda uturirimbo two hambere zitari iz'Imana, zino z'ubuzima busanzwe? Nuwe muhanzi buretse kuba uvuze inkuru nziza birashoboka ko umukunda, ni nk'uwe muhanzi ukunda kumva indirimbo ze nk'iyo uri iwawe aho ngaho? Uravuga muri izi zicuranze ku buryo bwa za gitari wenda? Yego. Kuvuga ngo zo numva hano ndi wanjye byo akenshi iyo mpari ndatuza nkaceceka nkiyumva, ariko nyuma yo kumva ziriya nyine z'abahanzi navuga ngo bakarorero musique classique, nk'indirimbo koko za nkuru nziza, ntako zisa, ari umurangiro, ari n'amagambo cyane buriya harimo na filozofi. Noneho mu bo hambere hari na John Bebois. Yego. Hari Rubayita Theophile. Hari na Manyovu Theophile. Yego. Abandi bagiye bagira nkeya cyane nka Kabengera na Buhigiro ni nkeya, ariko zari zitanacuranze bihambaye, ariko zifite insibo nisa.
naba mvuza abo ngabo muri icyo cyiciro. Reka tugere ku musozo w'ikiganiro cyacu tugushimire. Nakoze namwe. Ni ukuri kuba waduhaye umwanya turanezerewe cyane, kandi Imana ikomeze guha umugisha no gukomeza iyo nganzo yawe Padi. Murakoze. Nashishikariza abandi hari abakiri bato ariko n'abakuru, buriya hari inganzo, hari igihe umuntu ayipfukirana ariko yayiha akanya ikisanzura. Noneho nkatwe ntabwo ari inganzo nari ngiye kuvuga ngo yo kurisha. Hari inama twarimo muri za 79 tugira ngo twibutse abantu ko umucuranzi wese atari sagihobe. Ariko noneho nkanjye cyangwa bo mu cyiciro cyanjye duhimba tugira ngo dufashe abantu kwegera Imana, dutanga ubutumwa. Ibi natwe biradufasha kuko nkanjye navuga ko kugira iyi nganzo ndi n'umusaseridoti kandi nkiri na mbere nkiri mu nzira zabyo byamfashije kumenya gusenga nizihiwe, bimfasha gutuza kugira ngo niyumve. Noneho nkuko navuga ko twiye duhimba atari ukubwira ngo uzampimbira indirimbo mu minsi iyi ni, ahubwo umuntu ategereza igihe azabonera uko yongorerwa, uko abwirizwa inspiration. Bitoza umuntu kumenya gutandukanya amajwi musanzwemo n'irije ari rishyashya, bityo ni no mu gusenga umuntu akamenya gutandukanya ijwi ry'Imana n'ijwi ry'ibindi biduhira. Iminota iratujyanye no kunoza imvugo. Noneho nkagira ngo nsaba abantu bamenye kuryoherwa n'indirimbo nziza. Ntabwo indirimbo nziza ari y'urusaku cyangwa ifite injyana itera umuntu isereri. Nazo hari izibyinwa n'ikinimba kicugusa umuntu ariko ari cyiza. Bamenye kuryoherwa n'ibyiza, baryoherwe n'indirimbo ziririmbitse. Noneho birinde konona indirimbo z'abandi, birinde kuziyitirira, gufata indirimbo yahimbwe n'undi ngo ugiye kuyisubiramo utanamubajije. Akenshi akina ariho niyo yaba atakiriho, kandi hari aho binyura. Noneho twubahe inganzo y'abandi, tunoze ariko tunogerwe. Buriya abanyamuziki nuzi kumva ibyiza, burya abafite inganzo yo kumva. Yego. Hanyuma rero ikindi mbifuriza mwese abo twataramanye, muhorane umugisha w'Imana, muryoherwe n'ibyiza, mubihirwe n'ibibi, ubundi muri byose Imana ikuzwe, umuntu akizwe. Muramuke Padi. Muramukana Imana. Yego. Nyiringanzo ni umwanya mwiza wo kuvuga amateka yimbitse y'abahanzi bo hambere. Dusigasire ibyo basize kugira ngo bitazimira. Yemwe mwe mubitse ubwenge nimuhaguruke, mumurike inzira iboneye. Abahanzi bo hambere nibubahwe, bahabwa agaciro. Sinzongera kubona iby'ejo kuko ntabwo bizagaruka.